Haleluya! Ndashima Imana rwose kuko Imana nkora ibitangaza bikomeye cyane. Njyewe ubwanjye ntabwo natekerezaga yuko rwose byashoboka. Ubu ngenda nagenze ngenda hirya no hino, ndazerera ahantu hose, nagarukiye no hanze, ariko Imana yankora ibitangaza, yankuye hanze. Ntabwo nari nzi ko nzongera kugera mu Rwanda ndi muzima, ariko niyo mpamvu ngomba kubabwira ikintu kimwe: mujye mushima Imana, kuko Imana niyo ikora imirimo, niyo ikora ibintu by'abantu batashobora. Kuko natekerezaga ibintu byinshi cyane ubwanjye nkirwanira bikanga, ariko Imana niyo yarangije ibyanjye byose. Ubu naricaye ndatuza, kandi Imana rwose turi kumwe, yampaye umwana w'umukobwa. Niyo mpamvu umuntu wese utaragera muri icyo cyiciro ngomba kumubwira akaza yitondera ibintu byose byo kuri iyi si. Amena.